Monsieur le Président, je ne lirai pas in extenso le texte que j'ai préparé pour la circonstance. Pour des raisons évidentes, les choses se sont beaucoup plus accélérées, que mon texte est presque dépassé. Mais permettez que je puisse rappeler tout simplement. Bwana Perezida, ntabwo nasoma iri jambo ryose nari nateguye kuri iyi ngingo kuko impamvu zigaragara rwose ziragaragaza uko ibintu byihuse cyane ku buryo inyandiko yanjye isa n'iyasizwe inyuma n'ibirimo kubera mu gihe cya nyacyo, ariko kandi ni mu ndeke nsubire gato ku nkingi ya mwamba igenga umutekano n'amahoro ku isi. Igitekerezo cyashimangiwe n'abashinzwe umuryango w'abibumbye ni nyuma y'intambara ya kabiri y'isi. Ni mu buryo rero bugaragara icyaha cyose cyo guhungabanya amahoro, igikorwa icyo ari cyo cyose cy'ubushotoranyi cyangwa se igitero icyo ari cyo cyose cyateza akaga ku mutekano mpuzamahanga, bisaba ko inama y'umutekano igira icyo ikora nta gutinza ibintu. Igitero cyagabwe n'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda RDF nabo bafatanyije mu mutwe wa FCM 23 mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo muri rusange, by'umwihariko gufata umujyi ukomeye cyane nka Goma tariki ya 27 Mutarama 2025, byatumye guverinoma yanjye ibona ko ari ngombwa rwose gutabariza igihugu cyacu. Ni kubw'ibyo rero nyakubahwa Madamu Therese Kayikwamba Wagner, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, ubufatanye mpuzamahanga n'ururimi rw'igifaransa, yagerageje kugaragaza ikibazo cyacu muri iyi nama inshuro eshatu zose ni mu gihe cy'ibyumweru bitatu gusa. Ibi biragaragaza ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikeneye amahoro yizewe aturutse muri iyi nama y'umutekano kandi mu buryo bwihuse. Icyo rero mwakoze uyu munsi nibyo twari dutegereje ko iyi nama yagakoze kuva tariki ya 26 mu Mutarama, ariko byafashe ibyumweru bitatu ngo haboneke umwanzuro wuzuye. Ibyo rero ni ukuri kandi byagaragaye ko iryo tinda ryemeza umwanzuro byabaye ikibazo gikomeye cyane, kuko rero byatumye inama y'umutekano itabasha kugira icyo ikora ni mu gihe cy'agahenge, kandi mu by'ukuri byari bikenewe cyane ko mu gihe cy'amage iyi nama iterana igahita yanzura ko ingabo z'u Rwanda zihagarika imirwano, M23 ikava mu bice byose yigaruriye. None uyu mwanzuro mwawufashe uyu munsi, ariko nanone haciye igihe kirekire, bivuze ko abaturage benshi bari mu mage n'amakuba. Ni muri iki kibazo cyihariye igihe iyi nama y'umutekano yari yabuze igisubizo gihamye, byatumye rero ibikorwa byo kwigarurira ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikomeza. Ingabo z'u Rwanda nabo bafatanyije bo mu mutwe wa FCM 23 bakomeje kwigarurira ibice by'igihugu cyacu mu buryo butemewe n'amategeko. Turabizi neza ko buri munsi nta cyemezo gifatwa, amahoro n'umutekano mu karere ndetse no ku rwego mpuzamahanga birushaho gushyirwa mu kaga. Ibi rero bizatuma abagabye igitero barushaho kugira imbaraga, bakomeze guhungabanya icyizere abaturage bari bafitiye umuryango w'abibumbye. Bwana Perezida, ijambo ry'abantu ryatewe n'iki kibazo byose ariko nanone bizwi na bose, sinzongera mu by'ukuri kubisubiramo hano. Ubugome n'akarengane abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bahura nabyo birazwi na bose, kandi twabigarutseho inshuro nyinshi cyane, inshuro zirenga 3 muri iyi nama honyine. Ariko icyo nshaka kuvuga uyu munsi nuko nubwo rero byafashe igihe kirekire kugira ngo iyi nama y'umutekano igere ku mwanzuro wuzuye, yagaragaje ubushishozi n'ubushake bwo gukemura iki kibazo. Kubw'ibyo rero mu izina rya guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no mu izina ry'abaturage bose b'igihugu cyanjye cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko abatuye Ibunagana, Kamanyora, Goma, Sake, Minova, Nyabibwe, Karehe, Kavumo na Bukavu, ndabashimira byimazeyo rwose abagize iyi nama bose, ndetse nta kurobanura, by'umwihariko itsinda rya A3 ku ruhare rwabo rwose rukomeye cyane, kuko batigeze bagaragaza ukubogama. Batoye umwanzuro twari dutegereje nk'abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bijyanye no kwemezwa k'uwo mwanzuro.
ni ku banyamuryango b'iyi nama y'umutekano bose rero no ku bihugu bigize P5 cyane cyane ku Bufaransa bwagize uruhare rwose mu gutegura iyi myanzuro, ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihugu cyafashe iya mbere mu gushyira ibihano karahabutaka ku bayobozi b'u Rwanda na M23. Turabashimiye nabo byimazeyo. Icyifuzo cyacu gikomeye ni uko iyi myanzuro ishyirwa mu bikorwa bidatinze kugira ngo abaturage bacu bari mu bice biri mu maboko cyangwa se byigaruriwe ku butaka bwacu, byigaruriwe n'abo barwanyi babone agahenge. Nibo rero bakomeje kwishyura ikiguzi gikomeye cyane cy'iyi ntambara idafite ishingiro ku butaka bwacu. Ndabashimiye. Compromet la paix et la sécurité régionale et internationale, renforce l'agresseur et sape la crédibilité des Nations Unies. Monsieur le Président, le coût humain est connu de tout le monde. Je ne vais pas le rappeler ici. L'horreur que vivent les populations congolaises de la partie orientale de notre pays est connue de tout le monde. Nous l'avons répété plus que 3 fois ici. Mais ce que je voudrais dire, c'est que comme on le constate, il a fallu beaucoup de temps au Conseil pour réunir le consensus, certes. Mais le Conseil a fait preuve de dépassement. Et je voudrais pour cela, au nom du gouvernement de la République démocratique du Congo, de toutes les filles et fils de la République démocratique du Congo, en particulier ceux de Bunagana à Kamanyola, en passant par Goma, Sake, Minova, Nyabibwe, Kale, Kavumu et Bukavu. Je voudrais donc remercier tous les membres du Conseil indistinctement, et plus particulièrement les A3+1 pour leur précieuse contribution sans laquelle cette résolution n'aurait pu être adoptée à l'unanimité. À vous tous, honorables membres du Conseil, au P5 et particulièrement à la France, pays détenteur de la plume, aux États-Unis en particulier d'Amérique, initiateurs des sanctions contre les autorités rwandaises et les autorités du M23, nous disons infiniment merci. Notre vœu le plus ardent est que cette résolution soit mise en œuvre sans délai pour donner du répit aux populations congolaises des zones occupées qui sont, eux, en train de payer les lourds tributs de cette aventure militaire sur le territoire congolais. Je vous remercie.